Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikazi omurere mu mpande zose z'isi mbasuza cyane abari mu Rwanda n'abari muri diaspora muri rusange nakubwira ngo ukeneye kurira ahantu heza cyane ndetse by'akarusho bafite ikawa nziza cyane nkubwira ngo Gana John's Tap benshi baraza kwibaza tese ahangaha ni hehe cyangwa se aha Sandra atubwira haherereye hehe nakubwira ni kimihurura hafi yo kugasoko ko mu Rugando uhageze rwose wahita uhamagara kuri nimero 0786 22 2291. Nkubwira ngo ni coffee shop ndetse na restaurant. Ntubyibagirwe utazashaka gakawa nyaboneka ukaba wacayo kandi kariyo karyoshye cyane. Nkubwira yuko hari amaji meza cyane, hari coffee nkuko natangiye mbibabwira ndetse na za milk shake. Mbabwira ngo munyarukire n'abashaka kumbona mwese muzahansanga ubundi ibintu bibe uburyoshye. Bakunzi ba Gasaro TV tubahaye ikaze aho muri mu mpande zose z'isi ndetse naho muri migabane yose y'isi nkubwira ngo wowe ukunda Imana cyangwa se ukunda ibyo dukora wakomeza udushyigikira unashyigikira umurimo w'Imana ukanda kuri YouTube channel ya Beraka Fire nakubwira yuko ari korali nziza cyane ndetse ifite ubutumwa bwiza bw'Imana nkubwira ngo rero kanda like ndetse utange na comment uraba ushyigikiye umurimo w'Imana ugere ku isi yose. Gasaro TV. Kuri uyu munsi rero twari ku rukiko rukuru aho twari twagiye kumva ubujurire bw'umugore witwa Mukamazimaka Shanita. Mukamazimaka Shanita benshi bashobora kuba batazi inkuru ye cyane ko hari imyaka igeze muri ibiri ishize aho ku itariki 10 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2020 ari urubanza aregwa namo nabasazabe babiri aho harumo uwitwa Habimana François ndetse na Camailles Janvier aba bombi rero bakaba barahamijwe icyaha cyo kwica umugabo wa Mukamazimaka Shanita ndetse bakaba baratsinzwe aho bari barakatiwe Burundu. Kuri uyu munsi rero nibwo urukiko rwatangiye dusobanura impamvu aba batatu banditse urukiko bajurira. N'urubanza rwatangiye ku isaha y'isasaba zirengaho iminota ndetse n'urubanza rwari rukomeye cyane kuko n'urubanza rwamaze amasaha menshi cyane aho rwashojwe ku isaha ya hafi saa 11 z'umugoroba ngira ngo namwe murabyumva ko ino ni kesi ikomeye cyane aho umugore yemera kwikora mu nda reka nkoreshe iyo mvugo akica umugabo ndetse n'abavandimwe be akababwira uti muze mumfashe kwivuna umwanzi cyangwa se muze mumfashe nihekure basaza be nabo babiri rwose nta n'isoni bafite nabo baragenda baramufasha. Icyatangiye rero nuko bahaye umwanya aba batatu wo kuba bagira icyo bavuga. Babanjirije kuri uyu mudamu witwa Mukamazimaka Shanita hanyuma yemera icyaha ati rwose umugabo wanjye ndabyemera ko nagize uruhare mu kuba yapfa cyangwa se nanjye ndi mu batumye apfa. Hakurikiraho uyu musaza we wundi witwa Janvier Kamayirese nawe aravuga uti nanjye urupfu rw'uyu muramu wanjye ndetse ari naho yavugaga ko yicuza cyane kuko ari we muntu basangiye igihe kinini cyangwa se bajyaga bagendana igihe kinini ati ariko kuri uyu munsi noneho ndemera icyaha cy'uko nabashije kuba muramu wanjye ari njye wakamugira inama nanjye nakemera ko dufatanya na mushiki wanjye tukamwica. Hajyaho uwa gatatu ari we witwa Habimana François ndetse nawe rwose ubona yuko niwe muri aba batatu utari kwifuza kuba yananiza reka mvuge ngo urukiko ahari guhita yemera icyaha by'umunota wa mbere cyangwa se kwikubitiro byihuse cyane uti njyewe ndemera icyaha ndetse nkanifuza kuba nagabanyirizwa ibihano. Reka nangirire kuri uyu mugore witwa Mukamazimaka Shanita ari we wishe umugabo we. Shanita rero yagarutse imbere y'urukiko kuri uyu munsi
ndetse avuga ko muri iryo joro biciyeho uyu mugabo byari ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa munani 2019 yasobanuye ko habaye intonganya nyinshi cyane ubwo yari afite amafaranga agera muri miliyoni 3 ndetse yagombaga kwishyura banki. Hanyuma ati naje kureba iyo amafaranga ati amafaranga ndayabura. Ariko nyuma naje gukurura amakuru ngerageza gukomeza nshakisha amakuru mbaza umugabo wanjye ati si ya mafaranga ntayo waba wabonye. Umugabo ati amafaranga nayafashe ariko nzaya gusubiza. Umugore ati naje gukora iperereza nje gukora iperereza nza kumenya ko umugabo wanjye yayafashe ndetse yayaguriyemo ikibanza undi mugore bendaga kubana ati cyane ko njyewe nari umugore w'isezerano uti byo ngibyo kubyihanganira birananira. Ndetse aho yavuze uti njyewe nagerageje kuba najya kuri brigade uti inzara niho zaviriyemo uti nari mfite n'ibikomere nari nakubiswe avuga byinshi bitandukanye uti umugabo yamozaga ku nkeke aho yankubitaga aho twahoraga dutongana ati ndetse n'amakimbirane yaramaze imyaka igera kuri 7. Hanyuma utimenye yuko umugabo wanjye yaguriye undi mugore cyangwa se irindi habara ikibanza uti nanjye kubyihanganira birananira numva kamere irazamutse uti niko nanjye gutegura umugambi mubisha wo kuba nakivuna umwanzi. Uyu mugore rero icyo yakoze nta kindi niki gikurikira yahamagaye wa musaza we witwa Habimana François ndetse akaba yaratuye hafi ye. Hanyuma asanga uyu musaza we nta uhari akomeza muhamagara amubwira uti ese uraza ryari undi ariko aramubwira uti ninjye kuza ndakubwira. Ubwo niko uyu mudamu nawe yakomeje ahamagara uyu musaza we. Hanyuma mu masaha ya nijoro musaza we yaje kuza amaze kuza ataraza yinjira mu nzu atarika hageze yanyuzeho yinjira mu cyumba ati ndetse asanga ho umugabo wanjye yararyamye asinziriye atamutera icyuma amuteye icyuma uti njyewe nari ndi gufunga mu gihe ndi gufunga ngiye mu cyumba sanga umugabo ari kuvirirana cyane uti ndetse ameze nk'uri gusamba uti nuko icyo nakurikiyeho nabwiye musaza wanjye uti ibi ni ibiki ukoze. Uyu mugore we mu kwiregura yavugaga yuko musaza we yazanwe yazanye uburakari bwinshi cyane hanyuma we mu kugira ngo abe yahorera mushiki we akagenda agahita yica umugabo ako kanya atariko ntago twari twarabipanze atariko musaza wanjye niwe nakundaga kubwira ibibazo byanjye cyangwa se imihangayiko yanjye. Hanyuma rero Kamayire se Janvier nawe yaje kugerwaho ari nawe wa kabiri wakurikiranaga na Shanita yarari hagati y'aba bombi. Uyu we nawe yavuze ati cyangwa se mu kwiregura yakoresheje aya magambo yavuze ko ari we warusanzwe n'ubundi atwara muramu we aho mushiki we yamuhamagaye amubwira ati ngwino tujyane umuntu kwa muganga umugabo wanjye ararwaye ube wamfasha kumugeza kwa muganga cyane ko ngira ngo murabyumva yuko uyu Kamayire se Janvier n'ubundi yari umushoferi. Hanyuma icyakurikiyeho uyu musaza wabo nawe yaragiye amaze kugenda afata wa mugabo cyangwa se wa muramu we baramufata bamushyira mu modoka bamaze kumushyira mu modoka ariko magambo ati yari yaviriranye cyane yavuye amaraso menshi cyane atagira ingano. Ikintu nakoze nafashe nabafashije kuba twamufata tumushyira mu modoka tumushyize mu modoka turagenda ariko tugeze mu nzira ashiramo umwuka. Tamaze gushiramo umwuka rero kuko yari yicaranye na François ubwo nundi muvandimwe wabo uti cyakurikiyeho nuko yahise ambwira ko birangiye uti ndahahamuka numva mbuza amahoro mburi icyo nkora uti cyane yuko njyewe
ntago nari nakamenye icyo bakoze cyangwa se ibyo bamukoreye. Uti cyo nakoze kubera ubwoba tinayise mfata imodoka nyishyiraho nabo ndabarekeramo ndekeramo n'uwo murambo ti hanyuma ndirukanka ndahunga. Ayo ni amagambo ya Kamerese Janvier yivugiye. Hanyuma akurikiraho undi witwa rero Habimana Francois. Francois rwose utabona yuko utari no kugora urukiko. Mu magambo ye yatangiye avuga uti ntago niyumvisha ukuntu njyewe naje nkahita njya mu cyumba nk'umuntu byibwiye nkahita ngenda nkatera icyuma. Ako kantu perezida w'urukiko n'ubushinjacyaha bahise bakanota ahantu. Mu kukanota ahantu icyakurikiyeho ndaza kukibabwira nyuma. Abari mu rukiko bahise bibaza ati niba rero avuze aka kantu ko atahise agenda yihute ahita akora icyo kintu ati byumvikane yuko hari uwari waramuhaye amakuru cyangwa se wari waramusabye gukora iyo gahunda. Hanyuma bigeze aho rero mu rukiko benshi kwihangana byabananiye, ababyeyi bararira, abagabo bararira, abakobwa bararira, umuntu waruraho wese n'utarize reka mvuge ngo amarira y'abagabo atemba agwa mu nda. Aho umushiki w'uyu mugabo witwa Kariste ari we nyakwigendera ndetse Imana ikomeze mu ruhuko ridashira, aho yarize cyane ukabona ko yahungabanye n'abandi ukabona yuko noneho kubyakira biranze, aho bavugaga yuko bakomeje gushinyagurirwa ati iri nishinyagura tumuntu yica umuntu narangiza azi hano no kuba yavuga ubusa cyangwa se yasaba n'urukiko nibidashoboka, ati ibingibi bari kudushinyagurira byari ibintu biteye ubwoba. Natwe twari duhari nakubwira ngo ntago byari byoroshye, kandi koko nawe ufite umutima urabyumva yuko uyu muryango rwose urababaye cyane. Uyu Francois rero we yavuze uti njyewe naraje atariko nari ndambiwe guhora mushiki wanjye ahora ndegira. Ati uyu munsi umugabo yankubise, ejo byagenze gutya, ejo bundi byagenze gutya, uti izo ntonganya cyangwa se guhora mushiki wanjye andegera yuko ababazwa n'umugabo byari bimaze noneho kundambira. Uti narinjiye nsanga ibintu byamenaguritse, ati televiziyo nsanga ututubati twamenetse, atariko ninjiye mpita nsanga icyuma aho ngaho ku meza. Uti icyo nakoze rero n'umujinya mwinshi ndetse mu kwiregura yavuze yuko yabikuze yari yananyoye agacupa. Uti njyewe nahise nterura cya cyuma ndagenda nsanga muramu wanjye asinziriye mpita ngenda ndakimusogota ndakimutera. Uti niko kuvirirana virirana amaraso. Utariko icyakurikiyeho nuko twahise duhamagara Kamayirese Janvier. Ikintu kiri muri uru rubanza rero cyangwa se muri ubujurire bwabo urabona kare abantu batatu ariko uyu munsi noneho basa naho bari gukingirana ikibaba, aho ubona byibuze bari kuvuga uti nubwo turi batatu yabaga twabona amahirwe yo kuba byibuze umwe muri twe yasohoka. Impamvu mbivuze ni iyihe rero, nuko noneho icyakurikiyeho perezida w'urukiko yabajije Shanita ati none se mukamazima ka Shanita we ubujurire bwawe dusobanurire noneho impamvu wajuriye cyangwa se wajuriye ushingiye kuki. Mukamazima ka ikintu yavuze cyambere yahise avuga uti njyewe ndemera icyaha, avuga nibyo yagiye apfa n'umugabo byose, ariko impamvu yatanze ni impamvu zashenguye imitima ya benshi ndetse ni naho benshi navuga bafatiwe n'akababaro. Mu magambo yagize ati nari narakatiwe igihano cya burundu ariko nabonye kiremereye njuririra urukiko. Ati nasize abana bakeneye uburere nkeneye kujya kurera, ati numva mpawe imbabazi nakisubiraho. Aho yavuze yuko afite umwana utari wuzuza imyaka itatu.
Ati rero akaba ariyo mpamvu kuri uyu munsi nifuza kuba nasanga abana. Aho benshi rero bahise mu rukiko wumva basana bakomereye, perezida w'urukiko uti mutanga ituze, ati cyangwa se mwihangana, ati ndetse n'urubanza rukomeye cyane aho perezidante w'urukiko sori ntago yari perezida kuko yari umudamu, uti uru n'urubanza rukomeye cyane, ati aho ndi busabe abantu bumva batari bwihanganire ko bakurikirana uru rubanza kuba baba basohotse hanze, kuko yabonaga perezidante nawe w'urukiko yuko abantu benshi batangiye gufatwa n'amarangamutima ndetse n'akababaro. Hanyuma icyakurikiyeho rero babajije François nawe. François ati njyewe ndemera icyaha, ati rwose mpagaze ahangaha kuko nakoze icyaha ndetse kiremereye, ati iki cyaha twakoze ni kibi cyane, ati ndetse ndasaba n'imbabazi kuko ibyo twakoze n'ubunyamaswa, ati ntago mpagaze ahangaha kuko urukiko ruri kundinganya. Hanyuma arangije ati ariko nagira ngo rwose mube mwatugabanyiriza igihano, mube mwangabanyiriza kuko buri muntu wese hano nari mvuze mwatugabanyiriza aba yivugira ku giti cye. Hanyuma ubwo ngubwo birangije mu magambo yasobanuye ati uno mugabo twishe ati mushiki wanjye yarambwiye ko afite abana bane, ati ndetse aho we babyaranye abana babiri. Ati ntintandaro y'ibi byose rero yagiye ituruka ataho yageragezaga kuzana abana, ati ndetse uriya mudamu wabiyandikisheho kugira ngo babe babana neza nta makimbirane. Ati ibi byose rero niho ano makimbirane yavuye, ati hanyuma nkabona umugore yirirwa ndegera cyangwa se mushiki wanjye mpitamo kuba umugabo we cyangwa se munamu wanjye namwica. Ubwo rero icyakurikiyeho perezidante yamubwiye uti numvaga mukanya uvuga ko utaje nk'umusazi gusa, uti hari ibyo uri hanyuma amagambo ye ati hari ibyo uri gukinga. Mu yandi magambo njya amazi ati mbese nta ruhare wigize ubigiramo. Hanyuma mu magambo y'uyu mugabo François ati none se iyo mushiki wanjye atampamagara nari kumwica, ati rero nabikoranye umujinya kuko mushiki wanjye n'ubundi yahoraga mpamagara numva ndambiwe ibyo bibazo. Hanyuma nawe asaba kugabanyirizwa ibihano, aho benshi bavugaga ikintu cyo kugabanyirizwa ibihano ukumva mu rukiko benshi bararize abandi birabarenze, utari ko mwashinyagura. Muratwicira umuntu nimurangiza musabe no kugabanyirizwa ibihano, ati nubwo ibyo bihano byagabanuka ariko n'umuntu wacu yarapfuye, ati nubwo na burundu mwayirya nabwo ntago bizibuzure umuvandimwe wacu mwishe urw'agashinyaguro. Hanyuma wa gatatu ari we Kamayirese, nawe mu magambo ye Janvier rwose Kamayirese yavuze ati ni icyaha gikomeye no kubona ibisobanuro si ibintu byoroshye njyewe napfa guhita mbona aka kanya. Ngira ngo ngaruke kuri uyu Janvier we yavugaga ko mushiki we yamuhamagaye amubwira kujya gutwara umurwayi kwa muganga. Hanyuma yavuze uti mushiki wanjye yarampamagaye nkihagera nasanze muramu wanjye ari kuvirirana, ati cyane ko yari inshuti yanjye twajyaga tunasangira ndetse nanabatwara, ati ariko bahise bansaba ko tumuterura tukerekeza kwa muganga, ati kuko yaviriranaga cyane amaraso ari menshi cyane. Hanyuma ati tukigera mu nzira tugenda yashizemo umwuka nanjye ngira ubwoba, hanyuma imodoka ari ndayita mbabwira ko ntabona aho njyana uwo murambo, ati ndetse nta nubwo muri kumbwira nicyo yazize. Nyuma nibwo yavuze rero ko hakozwe iperereza
ndetse mu nzu hasangwamo amaraso menshi cyane. Murabyumva na umwe umuntu navuga ni nko kumwica urubozo, kuko urumva umuntu wapfubishe yamara kuvirira inzu kuzura yose, matera ikuzura kugeza hasi. Ni ibintu byari bikomeye cyane, aho ari igikorwa cy'ubunyamanswa. Icyakurikiyeho presidente yamubajije ati ntacyo wari ubiziho. Mu magambo ye ati nyuma nibwo namenye ko hari amakimbirane yarafitanye n'umugore we ariwe mushiki wanjye, atariko ndasaba imbabazi, atariko ngi imbabazi nsaba nuko nahishiriye icyaha cy'uko abavandimwe banjye bakoze ayo makosa cyangwa se bishe umuntu simbe nahita ntanga amakuru ako kanya. President ati rero urumva ko ari amakuru wari ufite, uti nari kuba natanze amakuru yuko hari umuntu cyangwa se hari umurambo uri mu modoka. Byumvikane yuko abari mu rukiko bose niko bakomezaga bimyoza, wumva ko ibi bintu byabarenze. Ati se nimba utaruzi yuko umuntu koko yishwe wahungishwaga n'icyago ko ari gutanga amakuru kavuga uti niba uyu muntu yararwaye tumujyanye kwa muganga, reka dutanga amakuru k'umuntu adupfiriyeho, atari kugahitamo kuba wahunga. Hanyuma mu kwiregura kwe rero ati nge nshinjwa gufata amaboko y'umuntu, ati kandi uyu muramu wanje bivugwa ko yapfuye cyangwa se dushinjwa ko yapfuye asinziriye. Ati nyamara ibi ndarengana, ati akaba ari yo mpamvu njyewe najuriye ubwo aha yarabajijwe na presidente impamvu yahisemo kuba yajurira. Sorry, aha yarabajijwe ku ruhande rw'ubushinjacyaha, nibwo niho ubwo yavugaga aho yahamijwe kuba ushinjacyaha bwaravuze yuko naho ndahagera yafashe amaboko muramu we bari kumwica. Hanyuma arangije ati nshinjwa gutwara imodoka, ariko rwose njyewe uru ruhare mu kuba uyu muramu wanjye namwica ntabwo rwose nigize ngira, ati cyane ko bisa naho ngende gushinjwa kuyobya uburari kandi ndengana. Ubwo rero icyakurikiyeho nuko we yavuze ku bwicanyi nta ruhare yabugizemo, atari ko nanone ndasaba imbabazi ko ntatanze amakuru ku gihe, ati cyane ko icyaha ari gatozi, niba abavandimwe banjye baragikoze nabo bazakiryozwe cyangwa se bagihanirwe. Hanyuma presidente w'urukiko ati ese Kamayire se Janvier shanita guhamagara ntiyigeze akubwira ko yishe umugabo we? Hanyuma mu magambo ati yambwiye ko hari ikibazo kivutse, hanyuma ndangije mutabara nk'umuvandimwe nka mushiki wanjye, cyane ko numvaga ikina mamagara iryo joro ari ikintu gikomeye. Ngayo nguko rero nubwiregure bw'aba batatu ku byabaye cyangwa se ku byo bireguyeho ku mpamvu bajuriye. Icyakurikiyeho rero hakurikiyeho ku ruhande rw'ubushinjacyaha. Ubushinjacyaha bwari bumaze kumva impamvu aba bose uko ari batatu ndetse banavukana byongereho bajuriye, aribo Habimana François, Janvier Kamayirese ndetse na Shanita Mukamazimaka. Ubushinjacyaha bwemeza ko Mukamazimaka Shanita yabibwiye basaza be bose ndetse bakabimwemerera. Icyaha kikaba cyarakozwe ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa munani nk'uko nababwiraga. Icyagaragaye yuko rero aba basaza be bari babiri inyuma cyangwa se bari babizi, nuko ubushinjacyaha bwavuze yuko Shanita igihe basaza be bamujyaniraga uno mugabo we yasigaye muri iyo nzu cyangwa se aho bari bamaze kwicira umugabo we, asigara akoropa amaraso cyane ko byari ibintu bikomeye cyane kumara kwica umuntu umuteye icyuma, aho amaraso yari menshi cyane. Uyu mudamu ubushinjacyaha bwavuze yuko uno mudamu ibyagaragaye ari uko yawe yasigaye mu rugo
akoropa aya maraso kugira ngo habe habura ibimenyetso. Hanyuma ushinjacyaha buravuga ati nyuma Kamayirese yatangiye avuga ko bari bamujyanye kwa muganga, ati hanyuma nyuma yemera ko bari bagiye kumuta, ati ni kigaragara ko ababurana bafite ikinyoma, ati ndetse ikigaragara cyangwa se mu mvugo zabo uko bagiye babyemera, umwe yateye icyuma undi afata amaguru, ati hanyuma undi afata amaboko. Ati hanyuma rero kuba aba bose bahinduranye imvugo, ati kandi ku ibaruwa yanditswe ku bujurire ndetse no mu bugenzacyaha yemeye icyaha, aho uno mudamu nawe yavuze yuko aba basaza be bari babizi cyangwa se basaza be yari yababwiye ibibazo afite mu rugo rwe. Ubushinjacyaha rero buvuga yuko ibyo Kamayirese yireguza avuga yuko atarabizi yuko aba bombi bakoze iki cyaha, atahubwo nawe yarabirimo kuko bigaragara yuko umwe yafashe amaguru ari we mugore we Shanita afata umugabo, hanyuma Kamayirese agafata amaboko, uwitwa Habimana Francois agatera icyuma uyu muramubi. Rero ubushinjacyaha bwabonye yuko ubujurire bwa Kamayirese nta shingiro bufite, ati ndetse aba bantu ibyo bari kuvuga ni ugushinyagura, niryo jambo ubushinjacyaha bwakoresheje, uti ndetse naho uyu mudamu Shanita we ubwe abazwa mu mabazwa yose yagiye akoreshwa, yagiye yemera yuko yishe umugabo ndetse n'abasaza be, atari ko kugeza kuri uyu munsi ntago tuzi impamvu bigeze mu bujurire mu rukiko rukuru barangiza buri wese akaba ari guhindura amagambo. Uti bigaragare yuko bafite ibinyoma bikabije, ndetse kugeza kuri uyu munota n'icyaha bakoze bataricuza neza. Hanyuma rero Francois nawe yakurikiyeho, ubushinjacyaha bumuvugaho buvuga yuko uyu Habimana Francois mu mbabazwa ye yose yemeye ko yishe umugabo wamushikiwe, kuko yahoraga amutakira yumva amugiriye impuhwe, ati ndangije ntabara umuvandimwe wanjye cyangwa se mushiki wanjye, cyane ko yahoraga andirira ambwira ko umugabo we amuza kunyeke, umugabo wamuca inyuma, umugabo we yangiza imitungo y'urugo, ndetse akarenzaho no kuba hahora amakimbirane mu rugo cyangwa se hahoramo intambara mushiki wanjye, nkabona yuko nta kindi cyabivura ari uko twamwivugana. Ubushinjacyaha rero nabwo bukavuga yuko uyu Francois nawe ubujurire bwe nta shingiro bufite, ndetse bukongeraho ko ari agashinyaguro gakabije kuba batinyuka kuba bajurira, kuko bari barafunzwe cyangwa se bari barakatiwe kuba bafungwa burundu. Rero ubushinjacyaha busanga uruhare Shanita yagize bwo kwica umugabo we ari icyaha cy'ubugome ndetse kiremereye, ariyo mpamvu igihano yari yahawe n'urukiko rwisumbuye rwa Gasabo kigomba kugumaho ari cyo gihano cyo gufungwa burundu. Aho Shanita yasabaga isubika bihano, ndetse ubushinjacyaha bwasobanuye yuko iri subika bihano Mukamazima ka Shanita ari gusaba ku cyaha yakoreye umugabo we cyo kumwica ari icyaha kirengeje imyaka 5 ntasubikwa bihano ribaho, ndetse aho bwasobanuye ko ari ingingo 64 ibivugaho. Impamvu ze z'ubujurire ati ntago zifatika zirimo kuyobya ubutabera, aho uyu mudamu mu bugenzacyaha yemera ati uyu munsi akagaruka agahakana, uti ibingibi turabibona nko kuyobya ubutabera, ndetse ko nta n'impamvu yo kuba yasohoka cyangwa se yasubikirwa ibihano, ati kuko icyaha yakoze ni icyaha cyashegesha imitima y'abantu, yaba abaturanyi, yaba abanyarwanda, ndetse yaba n'umuryango w'uyu mugabo wa Shanita ariwe nyakwigendera. Habimana Francois rero nawe ubushinjacyaha bwavuze ko mu mabazwa ye uruhare rwe ntago aca ku ruhande, ndetse yemera icyaha.
ubushinjacyaha rero buvuga ko mu bugenzacyaha no mu bushinjacyaha abazwa yavuze ko yateye icyuma hanyuma abandi bagafata amaguru undi amaboko, ariko uyu munsi icyabayeho mu rukiko ari uko Habimana François yagerageje kubihindura kandi ibimenyetso nibyo yivugiye byose bihura n'ibyamushikiwe ariwe uyu nguyu mukamazimaka Shanita. Ariko kugeza kuri uyu munsi ajurira akaba adasobanura neza kwirega kwe ngo kuzure. Ndetse yakoze icyaha cy'ubugome agomba gufungirwa burundu nk'uko urukiko rwisumbuye rwa Gasabo rwari rwabyanzuye yuko uyu nawe agomba gufungwa burundu. Kuko uyu munsi nabwo mu rukiko yagerageje kuba nanone yahindura imvugo agerageza kuba yayobya ari byo ubushinjacyaha bwashingiyeho bwongera kwemeza cyangwa se kwifuza yuko nawe agomba gukomeza gufungwa ndetse agakatirwa igihano cya burundu. Kamayire se Janvier rero nawe abazwa mu bugenzacyaha yemeye ko ari we wafashe amaboko muramu we hanyuma Shanita agafata amaguru hanyuma François agatera icyuma. Ndetse mu bushinjacyaha bigaragare yuko ariho yatangiye gufata cyangwa se kwiga umugambi wo guhindura imvugo kugira ngo yikureho icyaha nawe igihano yahawe cya burundu ko kigomba kugumaho nta mpamvu n'imwe cyangwa se nta gisibya cy'uko Kamayire se Janvier agabanyirizwa ihano kuko nawe yagerageje kubyiyemerera mu mabazwa yose yagiye abazwamo. Navuga rero kugeza kuri uyu munsi ngira ngo noneho murabyumva aho ibi bintu cyangwa se ahisi iri kugenda igana, aho n'ubushinjacyaha bwavuze buti ahisi igeze kuri uyu munsi biteye ubwoba kuba umugore yakica umugabo we, aho mbere ubundi cyangwa se kuri uyu munsi uwo muntu wishe ariwe y'ikintu gikomye ariwe ubugomba guhita gutabara. Ati hanyuma ugafata icyemezo kibisha cyangwa se icyemezo kigayitse cyo gufata umugabo mwabyaranye mwararanye ku buriri bumwe ukamufata ukamwica. Ushinjacyaha rero bwavuze ko ni icyaha kiremereye kandi gikomeye ndetse cyakoranwe ubugome. Hanyuma Kamayire se nawe yavuze uti numvaga ibyo navuze ahandi cyangwa se ibyo nemeye uti bitakagendeweho cyane tinumvaga mu rukiko ariho byakarebewe. Ati kuko sinumva ukuntu umushinjacyaha avuga ko nafashe amaboko ati ndetse yaraterewe icyuma ku buriri asinziriye. Hanaho presidente yababazaga ko hari icyo babasha kongeraho. Kamayire se n'aya magambo nawe yabashije kuvuga uti yatewe icyuma asinziriye njyewe ntago nigeze mufata amaboko. Ariko nanone Kamayire se akongera aya magambo ati ntago twabona ubwishyu ku muryango twahemukiye kuri iki cyaha cy'indengakamere twakoze. Tubiteye isoni kubona abantu batigeze baduhemukira, abantu tutatonganye, abantu batatugiriye nabi twabasha kubicira. Ati natwe ubwacu kuba turaha biduteye isoni kuba twarabahekuye tukica muramu wanjye uti ndetse ari wa muntu twasangiraga twasabanaga atari ko atazi ikimurindiriye. Hanyuma rero akavuga yuko asaba imbabazi ndetse yajya mu buzima bwo hanze cyangwa se yagabanyizwa ibihano yazisubiraho ndetse akigisha n'abandi. Ubushinjacyaha rero bwongeyeho yuko ibyabo bose bireguye nta kuri kurimo kuko ibi byose bari babiziranyeho ndetse n'inama zabaga z'uko bazivugana uyu mugabo zaberaga kwa nyina waba bavandimwe ukari batatu ariwe witwa Yankurije Marceline. Ndetse François we mu magambo ye nawe yavuze uti uyu muryango mfite n'isoni ntacyo navuga nta n'icyo nakongeraho. Cyane ko uno François niwe wabanagana nyina ndetse kuri uwo munsi bamara gukora iki gikorwa aho yatashye akabwira nyina ko bamurangije cyangwa se bishe umukwe we ati hanyuma bararyama. Urumva yuko
ibyo ari byo byose cyangwa se reka tugendere ku magambo y'ubushinjacyaha ni igikorwa cyakozwe aba bose babiziranyeho. Icyakurikiyeho rero ni uko noneho haregewe indishyi. Indishyi rero zaregewe, haregewe indishyi z'ababyeyi banyakwigendera, abavandimwe ndetse n'abana banyakwigendera, aho urukiko rwa Gasabo rwari rwageneye indishyi abavandimwe n'ababyeyi ariko batari barebye ku bana. Ndetse kuri uyu munsi rero basabaga yuko noneho urukiko rwareba ibi byose rukareba nuko aba bana nabo bazahabwa indishyi. Dusa n'abagana ku musozo, icyabayeho nuko babajije uyu mudamu cyangwa se uyu wakoze aya mahano akihekura, reka mbyite kwihekura kuko kwica umugabo wawe mwabyaranye mwasangiye ntazi bana zidakomanya amahembe ari kugahitamo gufata icyo cyemezo ni ibintu biteye ubwoba cyane. Bamubaza kucyo avuga kundi cyaravuga uti njyewe hari amafaranga uti nafatanwe icyo gihe nafashwe ngiye regeza kujya kwishyura abantu mu mugi bampaga amafaranga ABCD asobanura byinshi uti rero numva ayo mafaranga atagahisa atangwa yose kuko hari abantu mbereyemo imyenda nabo ngomba kwishyura cyane ko bari baranyizeye. Hanyuma ndetse bivugwa ku modoka, imodoka na woti ntaga kakanya imodoka yitirebgaho ti cyane ko nanjye iyo modoka rwose nanjye nyifiteho uburenganzira. Habari mu rukiko bose basakuje, abandi nabona none amarira arongera aragwa ati ni gute umuntu wishe umuntu akireba n'imitungo yo hanze ati ibi ni ubushinyaguzi ndetse ya mitungo uno munsi arafunzwe ariko akaba kihanze hibijisho. Rero navuga yuko noneho urukiko rwategetse yuko kizakurikiraho ari uko Gasaro TV